Ariga. Yes, sashimwe cyane. Arine Gahongayire wemewe ku isi yose nabwiye igitangazamakuru kiyobokamana ko wavukiye utavukiye mu ngo by'intama cyangwa mu ngo by'ihene utahetswe mu ngo by'intama cyangwa ihene kandi ko ibyitwa isukari wakuze wanyu byuzuye mu gipangu kandi mvuga ko wagiye ku ishuri ugenda n'imodoka none ubu tuvugana rero nicaye nahamagaye n'ibinyamakuru bibiri Impemburo TV na Baraka TV uburi kuri kamera neza mpamagaye Arine Gahongayire mu kiganiro ku bintu bibiri cyangwa se rekamvuga kimwe kuko icya kabiri kirareba Pastor Mutesi ku gitiki umugore witwa Pastor Fanny umugabo we yitwa Pastor Gabriel batuye irusororo za mbandazi niba hejuru ya Rugende hejuru ya station Rugende baragira bati umugore we witwa Pastor Fanny aragira Arine Gahongayire aratwita ariko atwite mu mafuti kuko nta mugabo agira Gahongayire uratwite kuko Imana giye yambwiye yuko ari ishuri imwirago iremwireka abantu kugira ngo uzahimbe indirimbo y'amagambo abantu bavuze uratwite ntutwite Pasteur rero ntabwo muzi ntabwo Pasteur Fanny muzi umudamu w'umupasteur ufite imvi ndumva namubonye abantu bari kuvuga bamugaya ariko ntabwo wazize umuntu upfa kuvuga atumvishije rero kandi yanavuzemo ngo Imana imuha amafaranga ubwo nyine ariko witwa Justin ko Mutesi yambavuga ko yamuhaye umuceri ngo aceceke wahaye fana umuceri agaceceka nje ntabwo ngura amagambo ntabwo ngura bavuga n'ubundi umuceri turawurya buri munsi turawutanga buri munsi ariko ariko nyine cyiza nuko navuga ngo ni byiza kwitondera kuvuga mbere ukabanza ugahugukira kumva amen ushobora gusanga kuvuga kwe kugaragaje ikintu kibi kitari cyiza kuri we mu gihe yumva ko yashyutse kandi ikindi nuko naba ntwite nawe azi gutwita icyo ari cyo wenda ntwitiye mu busambanyi nk'umushumba inshingano ze ni uguhamagara umuntu nkanjye w'umunyabyaha akabanza akanyaha nk'umushumba ikigeretse akanyaha cyangwa se akanyorosa nk'umubyeyi ariko ntavuze induru hejuru y'ubuzima bwanjye kuko nawe induru y'ubuzima bwe ntabwo imworoheye niyo mpamvu rero kuri jyewe namubwira ngo nabe amahoro kandi cyaba gihari cyose ntatume satani ntihagire umuntu umuhamagara niba afite nimero telefone ndazima nuko gahunda zimeze kabisa ko telefone ya Pastor Claude zimye Gahongayire Arine karame telefone yari zimye mushiki wanjye ntakibazo niyo mpamvu dukoresheje iyi yindi wari ukivuga bambe Wena navugaga yuko nyine ntabwo n'umubyeyi ntabwo nsinibaza ko muri iyi minsi itorero rikeneye abapasiteri ahubwo bukeneye ababyeyi hanyuma ababyeyi bakaza kugira izindi nshingano z'abapasiteri kubera yuko njye ku giti cyanjye mbonye amagambo amuvamo numvishije mbabaye atari uko mbabajwe wenda n'ibyo amvuga icyo yamvuga ntabwo cyatuma ntabiki Imana yamvuzeho ariko mise ndeba mu kanwa k'umubyeyi hashobora gusohokamo ibintu nka biriya ndeba wa wundi ushaka kumenya Yesu ese azaza kumenya Yesu kuriya abona bakivu isi ntikeneye ikihungabanya twahungabanyijwe na covid twarize sinibaze rero yuko umuntu ufite inshingano zo kuba umushumba ariwe wahungabanya umuntu Imana yaremye nibyo koko ntabwo ndi umukiranutsi rwose niyo mpamvu nkuri imbere y'Imana nyibwira ngo Mana nyigisha ariko sinibaza ko icyaha icyo ari cyo cyose cyaba cyakozwe navugirizwa induru nsubira inyuma banyohereje ibyo bavuze ndavuga ariko buriya uriya ni umubyeyi wabyaye ese ndamutse n'umukobwa yakuye mu nda ese yajya kwitangaza amakuru akavuga nk'ibyo avuze so binera kubabara buke mu kanya gatoya mbona umutware we yavuze Pastor Mutesi birambabaza ubundi abantu barubahana sindabona umuhanzi umuramyi utinyuka gusenya mugenzi we muri media birababaje kubona umupasiteri ashobora gusenya undi avuga ngo nta muryango cyangwa se nta
ari umuryango nta muryango wa buri kigoryi. Ese koko niba pasiteri mugenzi wawe ari ikigoryi akaba yaraje kubwiriza iwawe, kuki watumiye ikigoryi kugira ngo kibwirize bande? So twakagombye gutekereza cyane mbere yo kuvuga. So ntabwo mbazi ariko rwose nta nubwo ntabwo mbazi ariko nabagaye sindi pasiteri si ndi umuntu Imana yaremye uciye bugufi ariga ukiri ku murongo ariko nabagaye ukiri ku murongo nagira ngo harya usengera harya itorero ryawe ni Zion Temple. Njyewe itorero ryanjye ni urukundo, duterana buri ku cyumweru, sangira n'abadafite ibyo kurya, tugashaka uburyo bwo kwambara. Urakoze cyane muri Zion Temple. Ariko ubu mfite itorero rindi, mfite ministeri yanjye yitwa urukundo, yitwa Love and Mercy Ministries. Yes. Dusengera iwanjye buri cyumweru, aho dusangira ifunguro tugashaka ibishobora kudufasha gukunda Imana. Ntabwo nahamagara kubwira abantu ngo Imana ibahe umugisha mfite amafaranga mbitse muri banki, ahubwo nayafataho sangira ifunguro ry'uwo munsi hanyuma nikaduhana hamwe umugisha. Arine karame, murakoze cyane. Ni Albert njyewe, ni umunyamakuru wa Baraka TV. Yego. Nashaka kukubaza kugeza izi saha magingo aya ngaya isi yose ndetse cyangwa se duhereye mu Rwanda bakoresha ikinyarwanda wiswe indaya, kuko bavuze ko twita inda udafite umugabo. Mu by'ukuri njye mu makuru nashoboye kumenya, namenye yuko iriya foto yagiye hanze kubwa impamvu y'ibihangano cyangwa se y'ubusizi. Kuki wifuje ko ifoto yajya hanze mwaburira buryo ukemera kuba wakitwa indaya utaherekesheje ikizamara? Ntabwo njye ngomba ibisobanuro ku isi. Ngomba igisobanuro ni uwampa akazi cyangwa se uri mu nshingano zanjye. Ifoto yajya hanze itajya hanze, uko yajya hanze imeze kose ni ubuzima bwanjye. So nta gisobanuro ngomba umuntu uwo ari we wese, kandi uwanyita indaya cyangwa n'ikindi cyose ntabwo ariko nahita mba indaya. Nzi icyo ndi cyo, kandi kumenya icyo ndi cyo nibyo bimpagaritse, bikaba bimpaye amahoro kurusha icyo umuntu yagutekerezaho. So icyo banyita rero ntabwo ari kumpita mbacyo, ahubwo biba imbaraga cyane zo gusenga no gukomeza gukora imirimo ndi gukora, kuko icyo nahamagariwe kiraryoshye kurusha icyo nakwitwa. Ugatekereza ko ntabwo bibihungabanye izina cyangwa ubushobozi Aline Gahongayire afite muri gospel mu Rwanda? Ntabwo nahamagariwe muri gospel mu Rwanda. Iyampamagaye niyo kwizerwa. Nta kintu na kimwe gishobora kurogoya umugambi w'Imana ku buzima bwanjye, kuko sinihamagaye, narahamagawe. Nahamagaye rero niyumva igihe cyo kurangiza umurimo nahamagariwe kirangiye, azazura cyangwa se asezerere. Ariko uwampamagaye mu gihe ataranyita indaya hakaba hari icyo yanyise, icyo nikigenderamo. Ntabwo ndebera muri gospel mu Rwanda, kuko nahamagariwe isi yose. Kristo yaravuze ngo nimugende mugere ku mpera z'isi yose. Uwampaye impano nta muntu n'umwe wabigize mu ruhare. Uwampaye impano rero azanayirinda, azampa imbaraga, azaha n'amavuta yo kubikoresha. Nta bwoba afite. Yego. Size ngizi n'uno munota rero message waha uriya mupasiteri ndetse n'abandi bapasiteri bavuga ibintu nka bino byo gusenya. Njye nakita ibyo gusenya, kuko iyo byije hari ishusho tubafatamo abakozi b'Imana muri rusange, yaba mwebwe yaba uriya wabivuze, hari ishusho tubafatamo. Message ni iyi. Message nyine nayisubiramo. Ni byiza yuko buri muntu wese yakwihutira kumva mbere yo kwihutira kuvuga. Ikindi, tugwize urukundo kurusha kugwiza idini, tugwize ubumuntu kurusha kugwiza amahame, kuko naje gusanga urukundo rushobora byose. Kandi Kristo yaravuze ngo nimuze uko muri. Ntabwo twese twahamagawe kubera ko twari abapasiteri, twahamagawe tumeze nabi. Nasubiza amaso inyuma ukibuka aho Kristo yagukuye, biguha imbaraga zo guca bugufi, kumva ko n'undi wese yemerewe kwinjira. Ugera wumva ko wowe winjiyeyo kumva yuko ari uhagazeyo neza, biragoye yuko abandi bazinjira, kuko ntabwo Kristo yadusanze tumeze neza. Rero njye nk'umuntu ugishaka mu maso h'Imana namubwira ngo ndakubabariye, kuko sinkuzi. Uyu munsi nari mpaza ariko ejo simpaza. Ariko niba koko warahamagawe, Imana yaguhamagaye, mubonane. Umusaza rero wavugiye Mutesi wavuze ko bamuvuze ukababara, ntabwo baratekereza ko ari cya kibazo muhuje nyine cy'uko mufite abagabo batanzuye ahantu cyangwa ama divorce?
kuba umuntu yagira ese kuba umuntu yagira divorce kuba umuntu yagira umugabo cyangwa ntamugire ntabwo ari business ya buri muntu wese kuri iyi si kubera yuko nibi bya mutesi cyangwa ibya gahunga ari byaramenyekanye iby'aba bana mu ngo batabanye byo niba bitaramenyekana ntibivuze yuko hari ikibazo so mutesi ndamukunda nk'umukozi w'Imana nkamwubahira ko ari umubyeyi nkamubahira ko ari umunyarwandakazi so ibyo bintu bitatu nk'uburenganzira bwo kumwubaha no kuba nahagarara bakagira icyo bamuvugaho kibi nka gipfubya kuko ntabwo nahamagariwe gusenya satani niwe waje gusenya kwiba no kurimbura ariko kristo wampamagaye aravuga ngo nzi ibyo nibwira kubagirira ni ibyiza si ibibi kugira ngo mubashe kubona umutima mubashe kuremwamo umutima ibyo muzabona hanyuma uyu munsi hamutesi ashobora kuba nkabona yuko yadivoshije cyangwa se hari icyo yakoze ariko hanyuma hamutesi ari mu biganza by'imana rero uyu munsi ntabwo ushobora kuguha uburenganzira mu mukomera amashyi kubera ubuzima yaciyemo reka nkubwire ndi umubyeyi ndacyabyara ese nzi basinjye niba narubatse nzi neza abana banjye ndiho ndababibira iki icyo biba mu isi nicyo usarura ushobora kubibaha ku mamashyi y'uko umuntu yatandukanye ariko ndacyabyara hari piano mfite hari umwana nabyaye n'abandi nzabyara ndi kwibaza ngo nimbi bakuvuza induru y'uko umuntu yatandukanye cyangwa abanye n'undi mugabo ngibyara abakobwa ese ndiho ndakora iki rero ntabwo mbishyigikiye sinzabishyigikira mu isi y'umwuka no mu gihugu mpagaze mu cy'u Rwanda ndavuze ngo mu izina rya Yesu nta muntu n'umwe wemerewe gucira urubanza icyo mutesi yakora ibyo ari byo byose afitanye amabanga n'Imana mudafitanye aho yamukuye yakongera ikamukurura ikamugeza ahandi tugwize urukundo kurusha ishari iyo umuntu w'umubyeyi ashobora kuvuga ibintu nka biriya ku muntu w'umubyeyi mugenzi we kandi bombi n'abapasiteri ntabwo ushobora kwemera satani yuko akomeza gukina kano gapira mu bukozi b'Imana hoya Arine nitwa Vitali nkorera ku Mpemburo TV. Nagira nkubaze nyuma yuko umaze kubona ibyo Pastor Fani yavuze mu kiganiro wanditse uravuga ngo icyakora ndababonye. Icyo nakubwira postinze kandi ubwo mumbabarire musubize gutya ntabwo nkomeza kwamamaza Pastor Fani mfite abashumba banjye nakagombye kubavugaho ibyiza uyu munsi nashimira Gitwaza wanyigishije akanyakiriza agakiza nashimira Minyone wambereye icyitegererezo cy'ukuntu umugore uhamye kandi ukomeye ntabwo Pastor Fani nkomeza kumuvuga ko simuzi rwose ntabwo ikomeza kumbaza kuri uwo muntu ugashimira na Yesu waguhaye agakiza ndashimira Kristo Yesu wanyuze muri Gitwaza na Apotre Mignonne n'abandi babyeyi bagihagaze neza nk'aba mama Hortense aba Julienne Kabanda n'abandi benshi bakibashe kwerekana urukundo muri uyu murimo rero mwimbaza uwo nguwo kuko simuzi namubonye gutyo ariko icyo navuga ntabwo mfite uburenganzira bwo kumwubahuka azahura n'Imana yamuhamagaye byeretse abantu ko ushobora kuba ufite igikomere ari nacyo cyatumye posting ifoto y'ubuzima bwawe ariko abantu batera comment uko babyumva bikarangira uvuze ngo icyakora ndababonye byeretse abantu ko ushobora kufite ikindi gikomere kindi ubana nacyo cyatumye urekura rya jambo igikomere ku bantu wowe udafite igikomere uzantera ibuye igikomere niwe muturanyi wa mbere w'umuntu utagifite nantera ibuye igikomere ntabwo ari ikintu twatindaho kuko nawe urabifite wowe mbaze iki kibazo irungurukemo nusanga ufite bike kurusha ibyanjye uzaze dusangire no kuri ari nge tuzasangira bikomere evangeliste erga umva erga ngatira abana dr Arine Gahongayire ndacyakubaza pastor Gabi yabaye umva pastor Gabi reka je mwite pastor kuko nawe numvise yihendura ku bakozi b'Imana ariko we nawe nta wamenya Imana akorera kuko numvise yarayihenduye ku bakozi bavuga ngo kanaka ngo hari umukozi w'Imana ngo umukozi w'Imana ngo Imana yahehe urabyumva kandi numvise yihenduye abamubaza ba Vitali bati hari umukozi w'Imana ngo umukozi w'Imana wahengwe Imana ngo akorere Imana yahehe so nkahorewe nibakoreranya bingi byanyobeye niba abandi bakoze imbara tudakorera Imana rurema bakabakoreranya bingi byanyobeye kuko numvise avuga hanyuma icyo ndakuvuga ni iki ngiki wabyajwe agakiza na Dr. Apostle Paul Gitwaza Gabi Gabriel umugabo wa Fani nawe yabaye muri Zion Temple ndabizi
Reka nkubwize ukuri, reka rwose umbabare kuguca mu ijambo. Yego. Ntuzambaze ibintu nashaka kumenya. Urakoze. Apostle Paul Gitwaza afite veye ejo ku tariki 31 muri BK Arena. Abantu muzaze twumva ijambo ry'Imana. Abandi bazaze muri Convention Center na Apostle Mignone nawe afite veye. Hari abakozi b'Imana Prophet Sultan afite veye muri Camp Kigali. Ukomeza kumbaza. Apostle Sultan Makenga. Yesu yarabirangije. Aho yaba yaraciye. Ntabwo indi byaramwe rero njyewe imbaza uwo muntu rwose nashaka no gusubiramo izina rye ahubwo data wambyaje agakiza muzaze mumwumve na mama mbona nk'icyitegererezo Apostle Mignone mumwumve n'abandi ba Prophet Ernest arahari Prophet Claude Mwicibanya aho ngaho arahari Prophet Sultan arahari amina Arine ariko Arine uvuze ijambo mureke yarega mumureke dukore commentaire mureke tumureke Urakoze cyane umwaka mushya muhire. Emery garuka mu kiganiro mwana. Kuri YouTube kubera ko namwe garuka. Ari no kwituza ariko ari ne. Nje by'umwe ariko nshaka guhura nawe. Muzagira umwaka mwiza. Bagomba bazanceho bazanceho. Oya yo nimero yandi y'isavinge nje by'umwe ariko nshaka guhura nawe cyangwa ubimakanire mu kiganiro. Albert. Albert Baraka niandike Baraka TV. Baraka TV. Yes. Sawa Baraka TV ndayishira ndeshye. Membro nayo ubwo ngacho. Iki membro ndaza kugitanga. Urakoze cyane Imani guhumugisha. Nawe. Sawa. Imani kurinda umwaka mushya Arga. Yego murakoze cyane mugirirwe neza. Sawa sawa. Vitali. Kwata Yesu ashimwe. Ayo mbaga. Mumeze neza. Narindiye mu kiganiro maze kuvugana na Gahongayire. Turi kuvuga kuri umudamu w'umupasiteri n'umugabo w'umupasiteri. Umudamu yitwa Fani, umugabo yitwa Gabi. Yavuze ko nta muryango mu by'ukuri buri kigoryi ku by'indango ya Gahongayire. Oya kuri Mutesi. Kuri Mutesi, sorry. Avuga ko Gahongayire atwite umugore. Avuga ko na Gahongayire atwite kandi nta mugabo azi nyine avuga ko bose nyine ari mu gatebo kamwe rwose inzererezo nyine zo mu gitanda. Mwebwe mwabyakira ute paste? Nyuma yo kwitwa igikorwa. Ariko murye ayo mazina nayo mwihaye mwibibi. Aya nabandi barayafite. Eh. Urumva. Kosoni jambo rivuga ngo Imana ivubira imvura babe nabeza. Reka twemere ko ndi mu babe Imana iri kuvubira imvura. Ariko nabeza bihangane tuzasangira bazeza nange neza. Ntabwo mpakanye ko ntari mubi nk'uko babivuga. Ntabwo nifuza ko bamvuga icyiza ntabwo bambonyeho. Rero ivubira imvura babe nabeza. Hanyuma nigeze mbona Yesu ahereza umuntu paradizo w'igisambo. Niba Yesu yarahaye paradizo igisambo n'ikigoryi azajya hejuru. Kandi niba turi ibigoryi, turi ibigoryi by'Imana. Nta kibazo. Hari umugabo umwe wigeze atuka Dawidi. Amwise nk'uko nguko batwise ibyo Dawidi aramuvuga ati mureke yitukire. Niba ari Uwiteka wamwemereye kuvuga. Ngewe rero ndi ikibaho Imana yigishirizaho amasomo menshi abantu nibatega birabareba. Ubungezweho. Yego. Kandi indanwe ite y'amasezerano neza avamo. Nanubwo Imana yareka kugirira Mutesi neza ngo ni uko ngo abantu bari kuvuga.
kandi wenda bo nabakiranutse bo bashoboye urugo bashobora ubuzima bwose babasha gukiranuka ku gatono ko kanini njyewe byose ubwo byarananiye umuntu yari ikigoryi nta kintu na kimwe abashoboye ariko ndashimira Imana ko ndi ikigoryi kibana n'abanyabwenge buriya bo bamenye ubwenge bazamfasha nanjye mbugire Pastor Mutesi Uretse gatoya nsubize Nagira ngo dusubirize rimwe bitewe nuko mbona hari nari mpa bimwanya muto abanyamakuru Aline Gahongayire amaze kutubwira ariko ndumva wagira ngo mwicanye na Gahongayire bitewe n'ibisubizo yasubije nawe ntabwo ugiye kuri Yego Amen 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 Icyo nenda kukubaza uwitwa Gabrieli kuko nawe yaravuze ko ataza abakozi b'Imana ngo hari abakiranga ngo hari abakozi b'Imana biki kuko nange ubusi namwita umukozi b'Imana kuko nange sinzi Imana akorera yariyo none banza umve wowe ni wowe ubizi mubiziranyeho ibigoryi birahura ndashaka kukubaza ko yavuze yuko waba warigeze kujya kubwiriza iwe yagutumiye nk'ikigoryi kukindi wigishije ubugoryi mwitorera abantu bigisha kuba ibigoryi bahinduka ibigoryi kabiri kwa pasteli ntubage nabo Diedona Sonatibe ndabyibuka icyo gihe nari mpari yaraguhanuriye aravuga ngo wa mugore we Pastor Mutesi Imana ikujyanye mu bwami bukomeye ngo uzaba umukire uzagera mu rwego rwo hejuru urenze no kumurenga ngo ariko nugera mu bwami bwawe uzamwibuke ni ubwami bw'ibigoryi wari kumwibukiramo ni ubwami bumeze buti cyangwa Mutesi yabugezemo ni ubwami bw'ibigoryi wabugezemo umwibagirwa umwibagirwa ubwami bw'ubugoryi kugira ngo umuhe ubugoryi cyangwa subiza no bazureke inka yitwa inka intama ikitwa intama yatumiye umugore w'ikigoryi mu rusenge banza umve kandi ariko wowe Claude reka nawe banza umve baraka yewe iyo umuntu yivugiye ibintu ntabwo twajya kure icyambere yagize ati naranamutumiye ni umugore ugira ijambo ni Gabi babivuze ariko ntabwo Mutesi yatwemereye ko ari ikigoryi banza umve Ruberi yego Gabi yavuze ngo Mutesi yabanje yita Mutesi ikigoryi yavuze ngo nta mugiryango buri ikigoryi ikinyamakuru cyari kiyobowe itangazamakuru ryari kiyobowe na Vitali w'impemburo na Evodi w'isezerano TV urabyumva neza yego arangije bamubaza ku bijyanye n'abakozi b'Imana barumubaza ngo bamwe mu bakozi b'Imana ngo hari umukozi w'Imana Gabi arabasubiza ngo arababaza ngo umukozi w'Imana ngo Imana yahehe uwakorera Imana yahehe ngo ku Imana zikarigisha bivuze ngo wafite Imana akorera abo bitwa abo babakozi Imana bari bamubajije kuko abanyamakuru bamubajije abakozi b'Imana Imana mubajije mu bunyabupfura bubashye abakozi b'Imana ntabwo bavuze ngo hari umuntu witwa Mutesi bavuze ngo hari umuntu witwa Kanaka bavuze bati hari umwe mu bakozi b'Imana yego ndaka twumve Mutesi turamwereka urukumva ko ari mu kazi we Gabi we yasubije ngo akorera Imana yahe yego ni pasteli wahe ashumbira ihe torero yego ayoboye izihe ntama yego wabyumvise neza yego aha rero ndagira ngo Pastor Mutesi aduha umucyo ariko reka nkubwire mbere ariko adusubiza uremera ko adusubiza nawe arubwo reka nkubwire adusubiza ibishaka sindi umunyamakuru ariko kubaza nanjye nzi kubaza reka adusubize nkawe ariko ntushake ko adusubiza ibyo ushaka oya ntabwo ari byo ushaka ndagira ngo asubize abagukurikirana yego mu bisubizo ibitakunyura uraceceka hano turi ku Mpemburo TV turi no kuri Barakati niyo mpamvu nanifuje ko iki kiganiro kigaruka ku Mpemburo kuko yabivugiye ku Mpemburo nubwo Barakati ari hari ku Mpemburo ari hari ubira hari yego mu gisubizo Mutesi ajya gutanga turemenya ko navuga ibyo utemera uraceceka ni ntanyurwa nge ndikora commentaire zanjye abantu bazankurikira okay sawa nta kibazo yego pastor no yari twemereye pastor rero mu bisubizo byenda kugira arakare mufite kavuga ngo rukundo ruriyangana kandi tarave mu kiganiro oya ntawe Amen, amen.
bombi ndabakunda, ngiye intwaro ufite no rukundo kandi bizarangira ntsiyeze. Urukundo ni imbaraga, urukundo ruranesha. Ibindi byose ninda turi gupfa ubusa, wahaguruke dukore ibintu byose tuzabiseka. Cyo numvise bari gupfinda. Urakoze cyane Pastor, nubwo warekeraho ngo Imana iguhe umugisha kandi uzagira umwaka mushya muhire. Salamu rakoze Imana iguhe umugisha. Turi kumwe n'umuvuga butumwe twemeri mu kiganiro turicanye. Emery hari cyo ushaka kubaza Pastor Mutesa? Okay. Esa shimwe cyane mama Pastor Mutesa. Ah, ubicyubahiro. Meze mute? Ewa ndashimira Imana cyane. Unanye nice aha nafashwe mateka nabuze icyo kuvuga bitewe bitewe n'abagabo turi kumwe hano niyo mpamvu bantumiye kugira ngo n'ubu nisubiremo ibyo mvugira ku banyabyaha ariko ikiganiro turimo byanga byakunda nuko njyewe numvisha ibyo uvuze nkumva n'ibyo Aline yavuze ni umuntu ushishoza nkakoresha n'ubwenge bwanjye bukeya mfite numvishe byinshi icyo namenya kandi navuga nkabwira n'abakunzi b'inyamakuru byadutumye yaba imemburo cyangwa baraka nuko mu bantu bose bafite amatwi kandi bumva umuntu wese ufite imbaraga ukora yagira n'intege nkeya icyo twe tureba rero ahubwo turareba ikiduhuza kuruta ikidutanya niba ari abagabo n'abamama bakuze bafite intege nke bafite n'imbaraga kandi niba nawe uri umuntu uri ku rwego ruri hejuru cyangwa Aline ntimuri abamarayika ntimuri n'Imana umuntu wese wavunika rero yavunwa n'uko afata umuntu nk'Imana cyangwa marayika Yesu umunsi umwe wafashe umugore asambana bamuzana bamukurubana amaboko amuhanahana bamutahagati twamuza bwa Yohana 8 bitegura no kumutera amabuye ariko yaravuze ngo utarakora icyaha n'indi ibyo nabivuze kuyoboka Imana sinari mara sinari ndi kumwe nawe ariko icyo numva cyo nuko Imana ni nziza none se mwe Imana iguhe umugisha buriya nkunda kubwira abantu ngo ntabwo bari kureba ikintu shitani ashaka byanga bikunda ivuga butumwa ryo mu Rwanda hagiye kuba ubyutse bukomeye cyane satani rero yateyemo ikintu gituma bavuga butumwa barwana batemerana bakubitana basenyana rero jyewe uri maso abe maso nta ugututse n'umutuke ugusenye n'umusenye kuko ntabwo jyewe najya gusenyana na Gabi utubone n'umwanya wo gusenya satani yego satani ahita aturangira rero jyewe ndacyari kureba ibiri kuba satani arashaka kudukubita iri kucumu imbere y'abakristo tubwiriza urukundo ese pastor kubabarira tubwiriza kwihangana pastor kanyuma kubabarira nabwirije kwihangana nabwirije kwaki utega amaboko ukatira amabuye igitondo kimwe Imana ikagukuraho urubwa aho waririye ukaharirimbye cyane aho wasabye ukahasengera ndi umutsinzi no kurushaho amina kandi muri jyewe n'Imana zanjye amina ibi byose bizarangira Imana yandemeye abazanyemera abazankunda ab'Imana yandemeye gukiza imitima izakira ab'Imana yandemeye kubwiriza ubutumwa buzabageraho n'ubuzabageraho sinshiwe n'ibyo ndibiri kuvugwa Imana yamvuzeho bataravuga ikindi mbibutse ko ibi bibaye Imana yarabivuze uhamagare Sekazuba yamanuye ko abakozi b'Imana bagiye kumvuga ari Imana ibibemereye ariko bizamara amezi atatu niba ndi ikibaho Imana yigishirizaho abari kwiga bafata ikaramu bige aho umuntu ashobora guhagarara agakubitwa na bene se akagambanirwa na bene se agatukwa na bene se abashumba bafatanyije tayito bakamukubita bakagira ngo utari kureka mbabwire ndakomeye ndanezerewe ndishimye Mana yanjye ndaturagaye ndaririmba mfite amakuru y'ibi byose ubu ni ubuhamya n'inyigisho z'ejo hazaza bimwe najyaga mbivuga mukagira ngo ndabeshya ariko ibi ni mbivuga bajya bavuga ngo turabizi ibyabaye turebe kabisa ufite ibuye wese nahindukije undi musaya nakubitemo ufite urushyi wese nakubitemo ntabwo twamwemerera bagire vuba kugira ngo birangire ikintu giturike Imana ishaka guturikiriza mutese umugambi w'Imana ntuyoba kandi nubwo warwanya ntabwo warwanya umugambi w'Imana abankunda bazakomeza kunkunda abanyanga bazanyanga ariko mesaje mfite uwangazabaho ufite azatera imbere uwarwanya ntazaba uko wifuza Imana umubyeyi
ukunda abana bose kimwe umwana w'umunyantege nke w'umunyembaraga uwabikoze utabikoze amaraso Yesu Kristo nicyo yaje gukora yaje kuduhindura abana b'Imana nongere mbatangariza ntabwo ni umukiranutsi kuko imirimo myiza nkora ndi umukiranutsi kubwo kwakira Yesu nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwanjye muri Yesu niho nabereye umukiranutsi imbabazi rero Imana niyo yabariye bakoze ibyaha ntabwo izima ntabwo zigarukira kwa Mutesi niba nabo bacumura bagasaba Imana imbabazi sinibaza niba ari wowe wababarirwa Mutesi nababaye icyo nizeye ni kimwe umwana w'ubugingo Imana ni Data wa twese mwiza Amen. Hanyuma pastor Mutesi turagushimiye. Umva. Akabazo kanyuma kandi tubabarire abantu bafite amatsiko. Gabi yavuze ngo abantu bataha ubukwe bw'abantu bashenye ngo nabo n'abanyabyaha. Kandi jyewe ntabwo ari amakuru nakiriye nibyo narebeshije amaso. Gabari mu bantu bagiye gufata irembo mu rushako rwawe rwa kabiri uremeza ko yaje niwe nabonye cyangwa nabonye ifoto y'igipopi ya Gabi kuva ku itoro rya Diedona Sonatibe imbaraga z'amasengesho mu gufata irembo ataha irusororo ngambazi niba hejuru ya rugende yagiye masaka Gabi ko yaje wanyu ndabyibuka neza yaba yaraje cyangwa ntiyahaje yavuze ngo abataha ubukwe bwa kabiri ni abanyabyaha oya twibwira abantu ko yahaje niba yarihanye nyuma ariko tubwire ko yahaje cyangwa atahaje pasteri bazanye we niyo kwemereye ko yaje pasteri bazanye we niyo kwemereye ko yaje pasteri yari yavuze gapi ngo tawe ubuko bwasengitse ntabwo yaje Tuzaguye cyacumi. Muzami cyacumi dore mbaye ndahere n'ubunani izina ryanjye muraritutse muri tema we murakubisa abandi bararirimbye abandi bari muze neza ubwo rero ndashimira Imana ko mbashe gutanga ndahere n'ubunani ariko muzame ni cyacumi. Cyacumi twakira gute twari twacuje nawe urwo gucuruza se uzatwongera. Cyacumi n'amaturo. Ikindi umugore we Pastor Fanny yavuze yuko umugabo atarazi ibyo bagiyemo yaratashe. Nesi Elia. Elia ni. Umva. Fanny yavuze yuko umugabo we atarari muri gahunda zo gufata irembo. Ko yari yitahiye bamuhaye rifute. Ubundi atahi masaka cyangwa atahi imbandazi niba imbandazi z'ejuru ya rugende. Ariko rero kandi ikibazo namwe muzajya mwitera amabuye mutobara babatera amabuye na pasteri wa oya banzure baza na pasteri na pasteri Diodone yavuze ko atarabirimo gusa cyo yarabaherekeje ariko pasta Mutesi yego ndakumva mukuri muba mahoro mukomere niba yaratashye n'ubukwe bw'umunyabyaha Imana yaramubabariye ariko njyewe icyo mbaza yarase uravuze uratubwiye ngo yarasenze iwanyu mu rugo yarasenze none yasengeye umugisha ahantu atagiye yego twari kumwe icyo gihe nari mvuye muri graduation yanjye ndangije nshahariya kuko hari ibintu bari bari kumbaza kugura bashaka amabara n'ibintu bagurira mama kuko hari amagifuti bagombaga gutwara y'imyambaro ngo nikopi imico y'iwabimera gapi twari kumwe twazanye aza hagiye yanateye isengesho arasenga yanamaye yananyifurije ibintu byiza nuko nyine umuntu yageze mu byago umuntu wese amwihakana ariko ntabwo ibyago nzabihoramo ntabyo uzahoramo kristo ntabwo mfa na Gabi ajya mfa n'umugore we ayo matiku narangiye ndanabakunda rwose pase murakoze cyane umwaka mushya muhire nimba itiro tuzaritanganya nakwinjije 2010 nzaguha 1000 kandi urakoze yego n'ikirarane cyayo oya ntabwo arego wabivuze dupfa oya ntacyo dupfa ntacyo dupfa cyangwa
Arega dupinda babivuze. Naji isterama zimisa cececeye kuri Saramba. None rahe mbonye yagarutse ku Mbembo TV gusaba n'umuceri. Ahubwo tango ndi tango ndi muceri tango ndi muceri. Isto muceri washizano yagarutse kuri Saramba. Ariko pasta wa mugari tukiraho. Abantu baragira bati Claude ni umuceri wa mucecekesheje watumye ahindura imvugo. Jiste ni umuceri ko uhaye jiste gye ndume Saramba bimeze bite. Banshiye bakabimba. Abo banzi bazamenya ikindi gihe. Eh sawa. Pasta murakoze cyane Imana iguhe umugisha. Vital wagiye. Vital, hey, I'm gonna go to the Vital, I'm gonna go to the house. I'm gonna go to the house. I'm gonna Pastor, undi mwamafaranga bavuze ko ama mafaranga sina yakire nchaka kananyo ya. Mafaranga dusubize yago agomba kuyamba. Yeah. Pastor Mutesi. Gavitari. Oya njye ndi kuvuga njye Arubeli. Oya ntabuke mfite ndi kuvuga bavuze ko ari kwa mpa amafaranga nayo nabonye kandi. Pastor Mutesi. Nyaguhase ubwo nari nanahura nawe. Uva pastor. Mu byukuri twa Arubeli ndakuze twari twicarana. Bibazo. Pastor bimaze mu minsi yatambutse cyangwa umwaka ushize. Ujye wabwira ko nta wangwa na bose Arubeli. Banza wumve jyewe tega amatwi nkubaze nka pastor mugenzi wawe. Mu mwaka ushize watambukije ikiganiro kuyoboka mana. Ugaragaza ko hari igihugu kimwe ntabwo nshatse gusina na kizi ko wageze ahantu baragusaka bakwambika ubusa bavuga ko hari bamwe mu bakozi b'Imana bo kuri YouTube bitwa abapastor n'abavuga butumwa aribo batanga makuru yawe ko uri maneye kwanya kwa President wa Republika Paul Kagame harimo ayo makuru atangazwa n'ikigarasha n'umudamu w'ikigarasha witwa Coleman ngo ni ngirwa pastor nonaho bimwe mu ngaruka zikugarukaho mwitangaza makuru muri social media mu Rwanda aho bamwe mu bakurwanya bitwa kare abakozi b'Imana ntaho baba bafitaniye umugambi na Coleman w'ikigarasha Coleman ngiye simuzishunda namubona kandi nabuvuga ko atarambona ahubwo amakuru yanjye ayahabwa n'abapasteri b'ikigari hanyuma aho nageze bakansaka bakanyambura n'ubusa hoteli bakayigota n'ibiki byose bambwiraga ko ufite agapapuro kariho abantu batatu umukuru w'igihugu cyane ngo yanumye kwica muri icyo gihugu ndibaza ku munota wa nyuma ariko basanga ngo barimo barambeshera barambwira ngo ni abapasiteri b'iwanyu i Kigali babivuga rero urumva jyewe intambara irimo abapasiteri ariko reka nkubwira ikinyoma kimara umunsi n'ikimara umwaka ibyo bintu byose bizarangira urumva na leta y'u Rwanda ni umubyeyi abantu bazwi ngo Mutesi atagira gikurikirana ariko nayo ntacyo cyo kirareba Erega ibintu byose bigira ingaruka none se ibintu byose twirwamo muziko nangaruka buriya bifite aha hari uwitwa Zacheri yakuvuze nabi azana n'umwana ngire ngo w'imyaka 9 niba ari 10 aravuga ngo Imana yamugutumyeho kandi mu byukuri uwo mwana twebwe iyo tureba twararebye dusanga atari Imana yatumye uwo mwana ahubwo ari propaganda uwo mwana yashyizwemo buceye kabiri Ezacheri yandika akora ikiganiro n'ibigori bitatu mu mashyamba aravuga ngo mu mwaka utaba 2023 ngo abantu ariga yesa ashimwe cyane arine gahongayire wemewe ku isi yose nabwiye igitangaza amakuru kiyoboka mana ko wavukiye utavukiye mu ngo by'intama cyangwa mu ngo by'ihene utahetswe mu ngo by'intama cyangwa ihene kandi ko ibyitwa isukari wakuze wanyu byuzuye mu gipangu kandi mvuga ko wagiye ku ishuri ugenda n'imodoka none ubu tuvugana rero nicaye nahamagaye n'ibinyamakuru bibiri Impemburo TV na Baraka TV
ubu uri kuri kamera neza mpamagaye Aline Gahongayire mu kiganiro ku bintu bibiri cyangwa se rekamvuga kimwe kuko icya kabiri kirareba Pastor Mutesi ku gitiki umugore witwa Pastor Fanny umugabo we yitwa Pastor Gabriel batuye irusororo za mbanda ziniba hejuru ya Rugende hejuru ya station Rugende baragira bati umugore we witwa Pastor Fanny aragira Taride Gahongayire aratwita ari katwite mu mafuti kuko nta mugabo agira Gahongayire uratwite kuko Imana Imana giye yambwiye yuko ari ishuri imwirago iri mwireka abantu kugira ngo uzahimbe indirimbo y'amagambo abantu bavuze uratwite ntutwite Pasteri rero ntabwo muzi ntabwo Pasteri Fanny muzi umudamu w'umupasteri ufite imvi na nduva namubonye abantu bari kuvuga bamugaya ariko ntago wazize umuntu upfa kuvuga tumvishije rero Pasteri kandi anavuzemo ngo Imana imuha amafaranga ubwo nyine ariko witwa Jiste ko Mutesi yambavuga ko yamuhaye umuceri ngo aceceke wahaye Fanny umuceri agaceceka ntabwo ngura amagambo ntabwo ngura bavuga nubundi muceri turawurya buri munsi turawutanga buri munsi ariko nyine cyiza ni uko navuga ngo ni byiza kwitondera kuvuga mbere ukabanza ugahugukira kumva ushobora gusanga kuvuga kwe kugaragaje ikintu kibi kitari cyiza kuri we mu gihe yumva ko yasenze undi kandi ikindi nuko naba ntwite nawe azi gutwita icyo ari cyo wenda ntwitiye mu busambanyi nk'umushumba inshingano ze ni uguhamagara umuntu nkanjye w'umunyabyaha akabanza akanyaha nk'umushumba ikigeretse akanyaha cyangwa se akanyorosa nk'umubyeyi ariko ntavuze induru hejuru y'ubuzima bwanjye kuko nawe induru y'ubuzima bwe ntabwo imworoheye niyo mpamvu rero kuri jyewe namubwira ngo nabe amahoro kandi cyaba gihari cyose ntatume satani ntihagire umuntu umuhamagara niba afite nimero telefone ndazimye nuko gahunda zimeze kabisa ko telefone ya Pastor Claude zimye Gahongayire Aline Karame telefone yari izimye mushiki wanjye ntakibazo niyo mpamvu dukoresheje iyi yindi wari ukivuga bambe navugaga yuko nyine ntabwo nk'umubyeyi ntabwo sinibaza ko muri iyi minsi itorero rikeneye abapasiteri ahubwo bukeneye ababyeyi hanyuma ababyeyi bakaza kugira izindi nshingano z'abapasiteri kubera yuko njye ku giti cyanjye mbonye amagambo amuvamo numvishije mbabaye atari uko mbabajwe wenda n'ibyo amvuga icyo yamvuga ntabwo cyatuma ntabe icyo Imana yamvuzeho ariko mpise ndeba mu kanwa k'umubyeyi hashobora gusohokamo ibintu nka biriya ndeba wa wundi ushaka kumenya Yesu ese azaza kumenya Yesu kuriya abona bakivu isi ntikeneye ikihungabanya twahungabanyijwe na covid twarize sinibaze rero yuko umuntu ufite inshingano zo kuba umushumba ari we wahungabanya umuntu Imana yaremye nibyo koko ntabwo ndi umukiranutsi rwose niyo mpamvu nkuri imbere y'Imana nyibwira ngo Mana nyigisha ariko sinibaza ko icyaha icyo ari cyo cyose cyaba cyakozwe navugirizwa induru nsubira inyuma banyohereje ibyo yavuze ndavuga ariko buriya uriya ni umubyeyi wabyaye ese ndamutse ndi umukobwa yakuye mu nda ese yajya ku itangazamakuru akavuga nk'ibyo avuze so bintera kubabara buke mu kanya gatoya mbona umutware we yavuze Pastor Mutesi birambabaza ubundi abantu barubahana sindabona umuhanzi umuramyi utinyuka gusenya mugenzi we muri media birababaje kubona umupasiteri ashobora gusenya undi avuga ngo nta muryango cyangwa se nta ari umuryango nta muryango wa buri kigoryi ese koko niba pasiteri mugenzi wawe ari ikigoryi akaba yaraje kubwiriza iwawe kuki watumiye ikigoryi kugira ngo kibwirize bande so twakagombye gutekereza cyane mbere yo kuvuga so ntabwo mbazi ariko rwose nta nubwo ntabwo mbazi ariko nabagaye sindi pasiteri si ndi umuntu Imana yaremye uciye bugufi ariko ukiri ku murongo ariko nabagaye
ukiri ku murongo nagira ngo haryo usengera haryo itorero ryawe ni Zari Temple. Njyewe itorero ryanjye ni urukundo, duterana buri ku cyumweru, sangira n'abadafite ibyo kurya, tugashaka uburyo bwo kwambara. Urakoze cyane. Navukiye muri Zion Temple, ariko ubu ngubu mfite itorero rindi, mfite ministeri yanjye yitwa urukundo, yitwa Love and Mercy Ministries. Yes. Dusengera iwanjye buri cyumweru, aho dusangira ifunguro, tugashaka ibishobora kudufasha gukunda Imana. Ntabwo nahamagara kubwira abantu ngo Imana ibahe umugisha, mfite amafaranga mbitse muri banki, ahubwo nayafataho tugashaka sangira ifunguro ry'uwo munsi, hanyuma nikaduhana hamwe umugisha. Arine, karame, murakoze cyane. Ni Albert njyewe, ni umunyamakuru wa Baraka TV. Yego. Nashaka kukubaza, kugeza izi saha magingo aya ngaya, isi yose ndetse cyangwa se duhereye mu Rwanda bakoresha Ikinyarwanda, wiswe indaya, kuko bavuze ko twita inda udafite umugabo. Mu by'ukuri njye mu makuru nashoboye kumenya, namenye yuko iriya foto yagiye hanze kubwa impamvu y'ibihangano cyangwa se y'ubusizi. Kuki wifuje ko ifoto yajya hanze mwabura buryo ukemera kuba wakitwa indaya utaherekesheje ikizamara? Ntabwo njye ngumva ibisobanuro ku isi. Ngumva igisobanuro ni uwampakazi cyangwa se uri mu nshingano zanjye. Ifoto yajya hanze itajya hanze, uko yajya hanze imeze kose ni ubuzima bwanjye. So nta gisobanuro ngumva umuntu uwo ari we wese, kandi uwanyita indaya cyangwa n'ikindi cyose ntabwo ariko nahita mba indaya. Icyo ndi cyo kandi kumenya icyo ndi cyo nibyo bimpagaritse, bikaba bimpaye amahoro kurusha icyo umuntu yagutekerezaho. So icyo banyita rero ntabwo ariko mitambacyo, ahubwo biba imbaraga cyane zo gusenga no gukomeza gukora imirimo ndi gukora, kuko icyo nahamagariwe kiraryoshye kurusha icyo nakwitwa. Ugatekereza ko ntabwo bibihungabanye izina cyangwa ubushobozi Aline Gahongayire afite muri gospel mu Rwanda? Ntabwo nahamagariwe muri gospel mu Rwanda. Iyampamagaye niyo kwizerwa, nta kintu na kimwe gishobora kurogoya umugambi w'Imana ku buzima bwanjye, kuko sinihamagaye, narahamagawe. Nahamagaye rero niyumva igihe cyo kurangiza umurimo nahamagariwe kirangiye, azazura cyangwa se asezerere. Ariko uwampamagaye mu gihe ataranyita indaya, hakaba hari icyo yanyise, icyo nikigenderamo. Ntabwo ndebera muri gospel mu Rwanda, kuko nahamagariwe isi yose. Kristo yaravuze ngo nimugende mugere ku mpera z'isi yose. Uwampaye impano nta muntu n'umwe wabigize mu ruhare. Uwampaye impano rero azanayirinda, azampa imbaraga, azaha n'amavuta yo kuyikoresha. Nta bwoba bafite. Yego. Sizing izi nino munota rero message waha uriya mupasteri ndetse n'abandi bapasteri bavuga ibintu nka bino byo gusenya. Njye nakita ibyo gusenya, kuko iyo byije hari ishusho tubafatamo abakozi b'Imana muri rusange, yaba mwebwe yaba uriya wabivuze, hari ishusho tubafatamo. Message ni iyi. Message nyine nayisubiramo, ni byiza yuko buri muntu wese yakwihutira kumva mbere yo kwihutira kuvuga. Ikindi, tugwize urukundo kurusha kugwiza idini, tugwize ubumuntu kurusha kugwiza amahame, kuko naje gusanga urukundo rushobora byose. Kandi Kristo yaravuze ngo nimuze uko muri. Ntabwo twese twahamagawe kubera ko twari abapasiteri, twahamagawe tumeze nabi. Nasubiza amaso inyuma ukibuka aho Kristo yagukuye, biguha imbaraga zo guca bugufi, kumva ko n'undi wese yemerewe kwinjira. Ugera wumva ko wowe winjiyeyo kumva yuko ari uhagazeyo neza, biragoye yuko abandi bazinjira, kuko ntabwo Kristo yadusanze tumeze neza. Rero njye nk'umuntu ugishaka mu maso h'Imana, namubwira ngo ndakubabariye kuko sinkuzi. Uyu munsi nari mpaza ariko ejo simpaza. Ariko niba koko warahamagawe, Imana yaguhamagaye, mubonane. Umusaza rero wavugiye Mutesi wavuze ko bamuvuze ukababara, nago baratekereza ko ari cya kibazo muhuje nyine cy'uko mufite abagabo batanzuye ahantu cyangwa amadivorce. kuba umuntu yagira divorce, kuba umuntu yagira umugabo cyangwa ntamugire, ntabwo ari business ya buri muntu wese kuri iyi si. Kubera yuko niba ibya Mutesi cyangwa ibya Gahongayire ari byaramenyekanye, iby'aba bana mu ngo batabanye byo niba bitaramenyekana, ntibivuze yuko hari ikibazo. So Mutesi ndamukunda nk'umukozi w'Imana, nkamwubahira ko ari umubyeyi, nkamwubahira ko ari umunyarwandakazi. So ibyo bintu bitatu bimpa uburenganzira bwo kumwubaha no kuba
bagahagarara bakagira icyo bamuvugaho kibi nka gipfobya kuko ntabwo nahamagariwe gusenya satani niwe waje gusenya kwiba no kurimbura ariko Kristo wampamagaye aravuga ngo nzi ibyo nibwira kubagirira ni byiza sibi kugira ngo mubashe kubona umutima mubashe kuremwa mu mutima ibyo muzabona hanyuma uyu munsi hamutese ashobora kuba nkabona yuko yadivoshije cyangwa se hari icyo yakoze ariko hanyuma hamutese ari mu biganza by'Imana rero uyu munsi ntabwo ushobora kuguha uburenganzira mu mukomera amashyi kubera ubuzima yaciyemo reka nkubwire ndi umubyeyi ndacyabyara ese nzi basi njye niba narubakize neza abana banjye ndiho ndababibira iki icyo biba mu isi nicyo usarura ushobora kubibaha ku mamashyi y'uko umuntu yatandukanye ariko ndacyabyara hari piano mfite hari umwana nabyaye n'abandi nzabyara ndi kwibaza ngo nimbi bakuvuza induru y'uko umuntu yatandukanye cyangwa abanye n'undi mugabo yibyara abakobwa ese ndiho ndakora iki rero ntabwo mbishyigikiye sinzabishyigikira mu isi y'umwuka no mu gihugu mpagaze mu cy'u Rwanda ndavuze ngo mu izina rya Yesu nta muntu n'umwe wemerewe gucira urubanza icyo Mutesi yakora ibyo ari byo byose afitanye amabanga n'Imana mudafitanye aho yamukuye yakongera ikamukurana ikamugeza ahandi tugwize urukundo kurusha ishari iyo umuntu w'umubyeyi ashobora kuvuga ibintu nka biriya ku muntu w'umubyeyi mugenzi we kandi bo mbere n'abapasiteri cyane ntabwo ushobora kwemera satani yuko akomeza gukina kano gapira mu kuzi b'Imana hoya Arine nitwa Vitali nkorera ku Mpemburo TV nagira nkubaze nyuma yuko maze kubona ibyo Pastor Fani yavuze mu kiganiro wanditse uravuga ngo icyakora ndababonye icyo nakubwira cyo postinze kandi ubwo mumbabarire musubize gutya ntabwo nkomeza kwamamaza Pastor Shani mfite abashumba banjye nakagombye kubavugaho ibyiza uyu munsi nashimira Gitwaza wanyigishije akanyakiriza agakiza nashimira Minyone wambere icyitegererezo cy'uko umugore uhamye kandi ukomeye ntabwo Pastor Shani nkomeza kumuvuga ko simuzi rwose ntabwo ikomeza kumbaza kuri uwo muntu ugashimira na Yesu waguhaye agakiza ndashimira Kristo Yesu wanyuze muri Gitwaza na Apotre Mignone n'abandi babyeyi bagihagaze neza nk'aba Mama Hortense aba Jeanne Kabanda n'abandi benshi bakibashe kwerekana urukundo muri uyu murimo rero nimba zongo kuko simuzi namubonye gutyo ariko icyo navuga ntabwo mfite uburenganzira bwo kumubahuka azahura n'Imana yamuhamagaye byeretse abantu ko ushobora kuba ufite igikomere ari nacyo cyatumye posting ifoto y'ubuzima bwawe ariko abantu batera comment uko babyumva bikarangira uvuze ngo icyakora ndababonye byeretse abantu ko ushobora kufite ikindi gikomere kindi ubana nacyo cyatumye urekurira jambo igikomere ku bantu wowe udafite igikomere uzantera ibuye igikomere niwe muturanye wa mbere w'umuntu utagifite nanteriwe igikomere ntago ari ikintu twatinda kuko nawe urabifite wumva iki kibazo irungurukemo nusanga ufite bike kurusha ibyanjye uzaze dusangire no kuri ari nge tuzasangira bikomere evangeliste arga umva arga ngatira abana Dr. Arine Gahongayire ndacyakubaza Pastor Gabi yabaye umva Pastor Gabi reka je mwite pastor kuko nawe numvise yihindura ku bakozi b'Imana ariko we nawe nta wamenya Imana akorera kuko numvise yarayihenduye ku bakozi bavuga ngo kanaka ngo pa ngo hari umukozi w'Imana ngo umukozi w'Imana ngo ingwe Imana yahehe urabyumva kandi numvise yihenduye abamubaza ba Vitali bati hari umukozi w'Imana ngo umukozi w'Imana wahengwe Imana ngo akorere Imana yahehe so nkaho rewe nibakoreranya bingi byanyobeye niba abandi bakoze imbara tudakorera Imana rurema bakabakoreranya bingi byanyobeye kuko numvise avuga hanyuma icyo ndakuvuga ni iki ngiki wabyajwe agakiza na Dr. Apostle Paul Gitwaza Gabi Gabrieli umugabo wa Fani nawe yabaye muri Zion Temple ndabizi reka nkubwize ukuri reka rwose umbabare kuguca mu ijambo yego ntuzambaze ibintu ntashaka kumenya Apostle Paul Gitwaza afite veye ejo ku itariki 31 muri Beka Arena abantu muzaze twumva ijambo ry'Imana abandi bazaze muri Convention Center na Apostle Mignone nawe afite veye hari abakozi b'Imana Prophet Sultani afite veye muri Camp Kigali ikomeza kumbaza Apostle Sultani Makenga Yesu yarabirangije aho yaba
yaciye ntabwo indi byaramweru na muhima rero nje wimbaze uwo muntu rwose nashaka no gusubira mu izina rye ahubwo data wambyaje agakiza muzaze mumwumve na mama mbona nk'icyitegerereza Apostle Mignone mumwumve n'abandi ba prophète prophète Ernest arahari prophète Claude Mwicuranya aho ngaho arahari oya ni nange kubaza Prophet Sultan arahari. Amina. Ariko Arine, uvuze ijambo mureke bagomba bazanceho bazanceho oya yo nimero ya y'savinge nje byo mwariko nshaka guhura nawe cyangwa ubimakanire mu kiganda Albert Baraka niandike Baraka TV yego Membro nayo ikimembro ndaza kugitanga urakoze cyane Imana iguhe umugisha nawe sawa Imana ikurinde umwaka mushya arga yego murakoze cyane mugirirwe neza sawa sawa Pastor Esther Shimwe. Mumeze neza. Nari ndiye mu kiganiro maze kuvugana na Gahongayire. Turi kuvuga kuri umudamu w'umupasiteri n'umugabo w'umupasiteri. Umudamu yitwa Fanny, umugabo yitwa Gabi. Yavuze ko nta muryango mu by'ukuri buri kigoryi ku by'indango ya Gahongayire. Oya kuri Mutesi. Kuri Mutesi, sorry. Avuga ko Gahongayire atwite umugabo. Avuga ko na Gahongayire atwite kandi nta mugabo azi nyina avuga ko bose nyina ari mu gatebo kamwe rwose inzererezo nyina zo mu gitanda. Mwebwe mwabyakira ute paste? Nyuma yo kwitwa igikorwa. Pastor Mutesi.
nagira ngo dusubirize rimwe bitewe nuko mbona hari nari impa bimuranye muto abanyamakuru ari ne gahongayire amaze kutubwira ariko ndumva wagira ngo mwicanye na gahongayire bitewe n'ibisubizo yasubije nawe ntabwo ugiye kuri mu kazi gende mu kazi yego ndi mukiraka amen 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 icyo nenda kukubaza uwitwa Gabriel kuko nawe yaravuze ko ataza abakozi b'Imana ngo harabakiranga ngo harabakozi b'Imana biki uko nange ubu sinamwita umukozi w'Imana kuko nange sinzi Imana akoreri yariyo none banza umbe wowe ni wowe ubizi mubiziranyeho ibigoryi birahura ndashaka kukubaza ko yavuze yuko waba warigeze kujya kubwiriza iwe yagutumiye nk'ikigoryi kukindi wigishije ubugoryi mwitorera abantu bigisha kuba ibigoryi bahinduka ibigoryi kabiri kwa pastor ntwagi nabo Diedonason atibe ndabyibuka icyo gihe nari mpari yaraguhanuriye aravuga ngo wa mugore we pastor Mutesi Imana ikujyanye mu bwami bukomeye ngo uzaba umukire uzagera mu rwego rwo hejuru urenze no kumurenga ngo ariko nugera mu bwami bwawe uzamwibuke ni ubwami bw'ibigoryi wari kumwibukiramo ni ubwami bumeze buti cyangwa Mutesi yabugezemo niya ubwami bw'ibigoryi wabugezemo umwibagirwa umwibagirwa ubwami bw'ubugoryi kujya ngo ubugoryi cyangwa subiza no bazureke inka yitwa inka intama ikitwa intama yatumiye umugore w'ikigoryi mu rusenge banza wumve ikinyamakuru cyari kiyobowe itangazamakuru ryari ryobowe na Vitali w'impemburo na Evodi w'isezerano TV urabyumva neza yego arangije bamubaza kubijyanye n'abakozi b'Imana barumubaza ngo bamwe mu bakozi b'Imana ngo hari umukozi w'Imana Gabi arabasubiza ngo arababaza ngo umukozi w'Imana ngo Imana yahehe uwakorera Imana yahehe ngo ku Imana zikarigisha bivuze ngo wafite Imana akorera abo bitwa abo babakozi imana bari bamubajije kuko abanyamakuru bamubajije abakozi b'Imana mana mubaje mu bunyabupfura bubashye abakozi b'Imana ntabwo bavuze ngo hari umuntu witwa Mutesi bavuze ngo hari umuntu witwa Kanaka bavuze bati hari umwe mu bakozi b'Imana yego ndakatwumve Mutesi turamwereka urukumva kari mu kazi we Gabi we yasubije ngo akorera Imana yashye yego ni pasteli wahe ashumbira ihe torero yego ayoboye izihe ntama yego wabyumvise neza yego aha rero ndagira ngo pastor Mutesi aduha umucyo ariko reka nkubwire imbere ariko adusubiza uremera ko adusubiza nawe arubwo reka nkubwire adusubiza ushaka sindi umunyamakuru ariko kubaza nanjye nzi kubaza reka adusubize nkawe ariko ntushake ko adusubiza ibyo ushaka oya ntabwo ari byo ushaka ndagira ngo asubize abagukurikirana yego mu bisubizo ibitakunyura uraceceka hano turi ku Mpemburo TV turi no kuri Barakati niyo mpamvu nanifuje ko iki kiganiro kigaruka ku Mpemburo kuko yabivugiye ku Mpemburo nubwo Barakati ari hari ku Mpemburo ari hari ubira hari yego mu gisubizo Mutesi agiye gutanga turemenya ko navuga ibyo utemera uraceceka ni ntanyurwa nge ndikora commentaire zanje abantu bazankurikira okay sawa nta kibazo yego pastor no yatwemereye Para me buchigani. Oya na Amen amen. Gabinda mukunda umugore fane ndamukunda. Nabandi bose bavuga nabi ndamukunda. Ngiyewe intwaro ufite no rukundo kandi bizarangira mfiyeze. Urukundo ni imbaraga, urukundo ruranesha. Ibindi byose ninda turi gupfa busa. Wahaguruke dukore. Ibintu byose tuzabiseka. Icyo numvise bari gupfinda. Urakoze cyane pastor nubwo warekera aho ngaho Imana iguhe umugisha kandi uzagira umwaka mushya muhire.
sawa murakoze imana iguhe umugisha turi kumwe n'umuvuga butumwe twemeri mu kiganiro turi canye Emery hari cyo ushaka kubaza Pastor Mutesa Okay Yesa shimwe cyane mama Pastor Mutesa Abwe cyubahiro Umeze mute Ewa ndashimira imana cyane Unanye nice hanafashwe mateka Nabuze icyo kuvuga bitewe Sorry bitewe n'abagabo turi kumwe hano niyo mpamvu banumiye kugira ngo n'ubundi nsubiremo ibyo mvugira ku banyabyaha ariko ikiganiro turimo byanga byakunda nuko njyewe numvisha ibyo uvuze nkumva nibyo Arine yavuze ni umuntu ushishoza nkakoresha n'ubwenge bwanjye bukeya mfite numvishe byinshi icyo namenya kandi navuga nkabwira n'abakunzi b'inyamakuru byadutume yaba imemburo cyangwa baraka nuko mu bantu bose bafite amatwi kandi bumva umuntu wese ufite imbaraga ukora yagira n'intege nkeya icyo twe tureba rero ahubwo turareba ikiduhuza kuruta ikidutanya niba ari abagabo n'abamama bakuze bafite intege nke bafite n'imbaraga kandi niba nawe uri umuntu uri ku rwego ruri hejuru cyangwa Arine ni muri abamarayika ni muri n'Imana umuntu wese wavunika rero yavunwa nuko afata umuntu nk'Imana cyangwa marayika Yesu umunsi umwe wafashe umugore asambana bamuzana bamukurubana amaboko amuhanahana bamutahagati twabuze bwa Yohana 8 bitegura no kumutera amabuye ariko yaravuze ngo utarakora icyaha ninde ibyo nabivuze kuyoboka Imana sinarimare sinandi kumwe nawe ariko icyo numva cyo nuko Imana ni nziza none se Emery Imana iguhe umugisha buriya nkunda kubwira abantu ngo ntabwo bari kureba ikintu shitani ashaka byanga bikunda ivuga butumwa ryo mu Rwanda hagiye kuba ubyutse bukomeye cyane satani rero yateyemo ikintu gituma bavuga butumwa barwana batemerana bakubitana basenyana rero jyewe uri maso abe maso nta ugututse n'umutuke ugusenye n'umusenye kuko ntabwo jyewe najya gusenyana na gabi utubone n'umwanya wo gusenya satani yego satani ahita aturangiza rero jyewe ndacyari kureba ibiri kuba satani arashaka kudukubita iri cumu imbere y'abakristo tubwiriza urukundo ese pastor kubabarira tubwiriza kwihangana pastor kanyuma kubabarira nabwirije kwihangana nabwirije kwaki gutega amaboko ukakira amabuye igitondo kimwe imana ikagukuraho urubwa aho waririye ukaharirimbe cyane Amina. Hallelujah. Amina. Imana yandemeye abazanyemera, abazankunda, abimana yandemeye gukiza imitima izakira, abimana yandemeye kubwiriza ubutumwa buzabageraho n'ubuzabageraho. Sinshiwe n'ibyo ndibiri kuvugwa, Imana yamvuzeho bataravuga. Ikindi mbibutse ko ibi bibaye Imana yarabivuzeho. Mpamagare Sekazuba, yamanuye ko abakozi b'Imana bagiye kumvuga ari Imana ibibemereye ariko bizamara amezi atatu niba ndi ikibaho Imana yigishirizaho abari kwiga bafata ikaramu bige aho umuntu ashobora guhagarara agakubitwa na bene se akagambanirwa na bene se agatukwa na bene se abashumba bafatanyije tayito bakamukubita bakagira ngo utari kureka mbabwire ndakomeye ndanezerewe ndishimye mana yanjye ndaturagaye ndaririmba mfite amakuru y'ibi byose ubu ni ubuhamya n'inyigisho z'ejo hazaza bimwe najyaga mbivuga mukagira ngo ndabeshya ariko ibi nindi bivuga uzajya muvuga ngo turabizi ibyabaye turebe kabisa ufite ibuye wese nahindukije undi musaya nakubitemo ufite urushyi wese nakubitemo ntabwo twamwemere bagire vuba kugira ngo birangire ikintu giturike imana ishaka guturikiriza mutese umugambi w'imana ntuyoba kandi nubwo warwanya ntabwo warwanya umugambi w'imana abankunda bazakomeza kunkunda abanyanga bazanyanga ariko mesaje mfite uwanga azabaho ufite azatera imbere uwarwanya ntazaba uko wifuza imana umubyeyi ukunda abana bose kimwe umwana w'umunyantege nke w'umunyembaraga uwabikoze utabikoze amaraso yesu kristo nicyo yaje gukora yaje kuturindura abana b'imana nongere mbatangariza ntabwo ni umukiranu kubw'imirimo myiza nkora ndi umukiranutsi kubwo kwakira yesu nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwanjye muri yesu niho nabereye umukiranu imbabazi rero imana iyo abariye bakoze
ibyaha ntabwo izima ntabwo zigarukira kwa Mutesi. Niba nabo bacumura bagasaba Imana imbabazi, sinibaza niba ari bo bababarirwa Mutesi n'ababaye. Icyo nizeye ni kimwe, umwana w'ubugingo Imana ni Data wa twese mwiza, bizajya mu ijuru kandi nabo tuzahurirayo, ntabwo tuzarwanirayo. Amen. Hanyuma Pastor Mutesi turagushimiye. Umva? Akabazo kanyuma kandi tubabarire abantu bafite amatsiko. Gabi yavuze ngo abantu bataha ubukwe bw'abantu bashenye ngo nabo n'abanyabyaha. Kandi jyewe ntabwo ari amakuru nakiriye, nibyo narebesheje amaso. Gabari mu bantu bagiye gufata irembo mu rushako rwawe rwa kabiri. Uremeza ko yaje, niwe nabonye cyangwa nabonye ifoto y'igipopi ya Gabi kuva ku itoro rya Diedona Sonatibe imbaraga z'amasengesho mu gufata irembo ataha irusororo mu ngambazi niba hejuru ya rugende yagiye Masaka. Gabi ko yaje wanyu ndabyibuka neza, yaba yaraje cyangwa ntiyahaje, yavuze ngo abataha ubukwe bwa kabiri ni abanyabyaha. Oya twibwira abantu ko yahaje, niba yarihanye nyuma ariko tubwire ko yahaje cyangwa atahaje. Pastor, Ikindi umugore we Pastor Fanny yavuze yuko umugabo atarazi ibyo bagiyemo yaratashe. Umva. Fanny yavuze yuko umugabo we atarari muri gahunda zo gufata irembo, ko yari yitahiye bamuhaye rifuti, ubundi ataha Masaka cyangwa ataha imbandazi niba ari imbandazi hejuru ya Rugende. Ariko rero kandi ikibazo namwe muzajya mwitera amabuye mutora abantu babatera amabuye na pasteri wa oya banzura bazo na pasteri na pasteri Diodone yavuze ko atarabirimo gusa cyo yarabaherekeje. Ariko Pastor Mutesi yego ndakumva mukuri muba mahoro mukomere niba yaratashye n'ubukwe bw'umunyabyaha Imana yaramubabariye. Ariko njyewe icyo mbaza yarase uravuze uratubwiye ngo yarasenze iwanyu mu rugo yarasenze, none yasengeye umugisha ahantu atagiye. Yego. Twari kumwe. Icyo gihe nari mvuye muri graduation yanjye. Ndangije nshahariya kuko hari ibintu bari kumbaza kugura bashaka amabara y'ibintu bagurira mama, kuko hari amagifti bagombaga gutwara y'imyambaro ngo nikopi imico y'iwabimera. Gabi twari kumwe twazanye aza hagiye, yanateye isengesho arasenga, yanampaye yananyifurije ibintu byiza. Nuko nyine umuntu yageze mu byago, umuntu wese amwihakana ariko ntabwo ibyago nzabihoramo, ntabyo uzahoramo. Umukristo ajya mfa na Gabi ajya mfa n'umugore we, ayo matiku narangiye. Ndanabakunda rwose. Pase murakoze cyane, umwaka mushya muhire. Nimba itiro tuzaritanganya na kwinjije 10,000 nzaguha 1,000,000 kandi urakoze. Yego. Nikirarane cyayo. Oya ntabwo rega wabivuze do oya ntacyo dupfa ntacyo dupfa rega dupfinda wabivuze na jisterama zimisa cece kuri salama none rahimbo yagarutse ku mbego TV gusaba n'umuce ahubwo tango ndi Tango ndi mucheri washize rodi yagarutse kuri salama. Ariko pasta wa mugari tukiraho
abantu baragira bati Claude ni umuceri wa mucecekesheje watumye ahindura imvugo Juste ni umuceri ko uhaye Juste gye ndume salama bimeze bite banciye bakabinga abo banzi bazamenya ikindi gice eh sawa batse murakoze cyane Imana igomugisha Vitari wagiye Vitari ari gusubiza Vitari agome banyicaje n'ibinyabifashe gicuruma Vitari naga ari gukumva ari guhita yirukanka bitewe n'ibyo yakoze eh naje wayafone nagiri happy nangu mujye mu akandi kabazo pasta pasta undi mwamafaranga bavuze ko ama mafaranga sina yakire nchaka kananyo ya mafaranga dusubize agomba kuyamba pasta mutesi gavitari oya nje ndi kuvuga nje Arubeli Oya ntabuke mfite ndi kuvuga bavuze kari kwa mpa amafaranga nayo nabonye kandi. Pastor Mutesi. Nyaguhase ubwo nari nanahura nawe. Uva pastor. Mu byukuri twa Arubenda kuze twari twicarana. Bibazo. Pastor bimaze mu minsi yatambutse cyangwa umwaka ushize. Ujye wabwira ko na wangwa na bose Arubenda. Banza wumve jewe tega amatwi nkubaze nka pastor mugenzi wawe. Mu mwaka ushize watambukije ikiganiro kuyoboka mana. Ugaragaza ko hari igihugu kimwe ntabwo nshatse gusina na kizi ko wageze ahantu baragusaka bakwambika ubusa bavuga ko hari bamwe mu bakozi b'Imana bo kuri YouTube bitwa abapastor n'abavuga butumwa aribo batanga makuru yawe ko uri maneye kwanya kwa Perezida wa Repubulika Paul Kagame harimo ayo makuru atangazwa n'ikigarasha n'umudamu w'ikigarasha witwa Coleman ngo ni ngirwa pastor nonaho bimwe mu ngaruka zikugarukaho mwitangaza makuru muri social media mu Rwanda aho bamwe mu bakurwanya bitwa kare abakozi b'Imana ntaho baba bafitaniye umugambi na Coleman w'ikigarasha Coleman ngiye simuzishinda namubona kandi nabuvuga ko atarambona ahubwo amakuru yanjye ayahabwa n'abapasteri b'ikigari hanyuma aho nageze bakansaka bakanyambura n'ubusa hoteli bakayigota n'ibiki byose bambwiraga ko ufite agapapuro kariho abantu batatu umukuru w'igihugu cyane ngo yanumye kwica muri icyo gihugu ndibaza ku munota wa nyuma ariko basanga ngo barimo barambeshyera barambwira ngo ni abapasiteri b'iwanyu i Kigali babivuga rero urumva jyewe intambara irimo abapasiteri ariko reka nkubwira ikinyoma kimara umunsi n'ikimara umwaka ibyo bintu byose bizarangira urumva na leta y'u Rwanda ni umubyeyi abantu bazwi ngo Mutesi atagira gikurikirana ariko nayo ntacyo cyo kirareba Erega ibintu byose bigira ingaruka none se ibintu byose twirwamo muziko ntangaruka buriya bifite aha hari uwitwaza Cherry yakuvuze nabi azana n'umwana ngire ngo w'imyaka 9 niba ari 10 aravuga ngo Imana yamugutumyeho kandi mu byukuri uwo mwana twebwe iyo tureba twararebye dusanga atari Imana yatumye uwo mwana ahubwo ari propaganda uwo mwana yashyizwemo buceye kabiri Eza Cherry yandika akora ikiganiro n'ibigori bitatu mu mashyamba aravuga ngo mu mwaka utaba 2023 ngo abantu